N'ejo. Ubu ibiceri 300 wabigura iki? Habuze ukuntu kuyabona bivuna. Ngaho nawe fata ugende ubihahishe ubizane. Ndakubwiye ngo ayo mafaranga arahaha uyu munsi n'ejo, urumva? Rwose nabyo ntabwo muzabigaruka. Nuko bimeze, kandi usange watetse n'inyama. Nagiye kandi. Ino myumbati n'aya mateke, nabonye umuntu ugomba kuduha amafaranga. Ugomba kubigurisha n'ubundi se, ko nta kintu gifite? Ugomba kubigurisha n'ubundi nta mumazi. Nase ubundi ubu ntabwo wazajya uyirya? Oya, yigurisha n'undi nta kintu tubuze. Ahubwo ikondisi, ntabwo ugomba kugurisha ibisambu. Ugomba kugurisha imyumbati yonyine, nta mateke harimo, ibindi wapi. No, n'ubundi ntabwo isambu irimo. Harimo amateke, harimo n'iyi myumbati, ndetse niba n'ibijumba nibiba birimo azakure ajyane. Afite abagore benshi, afite abagore benshi bamumereye nabi. Igare se niryo usigaye waraguze? Wasanga ari uwaza kubona umusaza mukuru ameze. Usigaye warateye imbere. Ntabwo ari iryanjye wabona, ntari kuri. Biragaragara ko wateye imbere. Wasanga ari uwaza kubona umusaza mukuru. Tugende tugere mu rugo mushure, dore. Tugenda twitane. Ntabwo ubona ko nzanye n'umushyitsi wowe igihe uba si ubu uri mu Aha ngaha mwari mukomeye, muraturusha iki se? Yewe, ni ibisanzwe, ni iri zuba. Muraho, murakoma? Turakomeye. Nta meza atahanaguye n'iki, ariko naragowe. Yewe, ihangane. Izuba ryari rinyishe. Rero utase umugore mwiza. Kwiriwe neza, nta kibazo. Ese wazanye ibiryo ukaduha nk'umushyitsi, tukarya tugasubira ku kazi? Umushyitsi se wowe niwe wabituzaniye? Heee. Karibu. Zana ibiryo rwose, ariko Ariko mbona tubanze tuvugane gato. Azana ibiryo kandi ushyiraho n'akanyama gatubutse kugira Mbona tubanze tuganire. Gusa uyu mugore wanjye kuko Mubaze uko bimeze. Mwese bite? Kandi nshaka no kugura agacupa. Nyine tubanze tubiganire. Ariko wicaye 300, ariko gasake ntabwo Uraje uzanye n'umushyitsi, gusa wabonaga Ariko iyo uvuga ngo ibiceri 300, ntabwo wajya kuri busheri ukazana inyama? Habe n'iy'imbeba wabona. Gasake nagorwa, gasake ntabwo, ariko ni uko abagabo bashaka. Reka reka rwose, ngewe ibintu birandamba. Nashatse nabi we. Ubu ibiceri 300 nagusigiye harimo inyanya. Oya, ujye ubijyana ku isoko nawe ubihahishe, ubundi ubizi. Ngewe nzajya njya kugushakira ibyo kurya, njye no kubiguhahira. None ibiceri 300 uzanye n'abashyitsi, kuko nta n'ikintu Ibiceri magana ubwo wabonaga. Ibiceri 300 ntabwo havamo na byeri, iyanjye n'iy'umushyitsi. Reka reka rwose, ibyo bintu ntabwo kibareba ubu. Uriya mushyitsi turamwakira. Ahubwo gira vuba. Kuvuga ngo mubamuzanye. Muzanira ibiryo nyine, none se None se ntabwo urabona ko biri buve he? Noneho ubu ngende ntariye, nasize ifasha mu gitondo. None se 300 nanjye sinigeze Ariko uracyavuga ngo inzara 300. yananyishe, sinananiwe. Yamenye mu kabari urebe ko ntaza amazi, ibirayi bitatu. N'ibijumba naguze ntabwo Uzi ko hariho na burushete mu kabari? Ibyo bintu ntabwo bibaho rwose, njyewe ibintu birandambiye rwose n'abashyitsi. Ahubwo amadari inda yawe iragukora. Ubwo uzi ikintu ngiye gukora? Ibi bintu ntabwo Ngiye kwa kanseri. Umva sha, nashatse nabi rwose. Rero mwana, nyine umugore yatinze guteka kubera yajyanye umwana ku ishuri. Yego. Amazi nayo yari yabuze, ajya kuvoma epfiriya. Yatinze guteka nyine, nta kundi. Yewe gasa ni ukwihangana. Ariko ntugire ngo mfite umugore mubi. Sha, Ariko ndikubona n'ubundi ari mwiza, dore. Mbese ntabwo mubwiye ibyo ngibyo. Ndabona ari mwiza rwose. Nyine ntabwo mubwiye ibyo, ubundi yarasanzwe azi kwakira abashyitsi. Yego. Ariko nyine Twahuye n'ikibazo cy'amazi. Amazi ni ikibazo, umwana ku ishuri. Akazi kabaye kenshi. Nuko nyine ubwo reka twigire mu kabari. Wenda nta kibazo, reka tujye mu kabari. Tujye kumwe n'ahabiri tuganireho tunywe ku bibazo byo by'iki gihe Nanjye byo mu turajyana se? Mbese birakaze. Nk'ubu hari umugabo ujyana n'umugore mu kabari? Oya, nabaherekeza. Oya, ugumane n'abana kandi nimugoroba. Ntibyongeye kugenda gutya. Ntabwo nongera kubura amazi rwose, nimwihangane. Nsange wabitetse neza kandi inyama niyo wavuye kuzigura. Yego. Sawa. Wasanga byahiye. Ahubwo utagira urimbura utaranyishyura. Oya, nako nanakura wo guhekenya none se Waba uri umujura. Oya, nacukura nkareba. Ntabwo ari uko bamenyera umurimo wanjye, guhinga biramvuna. Oya, harimo- Guhinga biramvuna. Harimo n'amateke, sawa. Amateke arimo Abagore n'imigozi. banjye bazayarya umwaka. Ah, imyaka hehe, ahubwo ko bazagukubitiramo birimo amateke. Uzi ukuntu njya nkunda ibijumba byokeje? Urabikunda se? Abagore banjye nzajya mwe mutegeka kotsa ikijumba uyu munsi, undi ejo, haba ubundi ku kimwe mudashaka abagore. Njye ntabwo umugore wanjye ajya ibirya, niyo mpamvu ugiye kugurisha kino gipimo. Nanjye baransabije mwana, dore uruhara rwaraje kubera abagore, sawa. Ako se abagore nzabareka se? Nawe numvaga nabashaka, numvaga mbega uwanjye yambwiye nabi, numva nahita azana undi. Ngo babashaka? Eh. Ubu se ndi kujya kubagurira imyumbati n'ibijumba ari uko mfite Gusa ibyo uwanjye ko batayirya ni umwiryo, reba uwanjye ngo kuba naya. uko ufite ibyo kumuha, imiceri n'amafiriti n'ibiki. Ubu se ngewe urabona nabihahira? Urampa angahe rero? Ahubwo uranca angahe? Ndaguca miliyoni zo 10. 10 mu manyarwanda? Ni munini cyane, ugera hirya iriya urahabona, ni hanini. Ariko ubu kuki mutagira n'impuhwe ubundi? Impuhwe ndazifite. Impuhwe urazifite, urangirira impuhwe gute? Abagore bansajije, ndi kwiruka mbashakira n'ibijumba byo kurya n'ibiki, ngo Aho kuri uranca miliyoni kuri 10. Kugumya umbwira iby'abadamu bawe. None se ubu wowe ubu ndi kwirukanka gutya? Ubu ntukiri gushyiraho n'abandi, sinkuze ejo bundi. Abagore bose ntawe umwanya. Nyamara arahashya, ubu uri gushaka n'abandi ahubwo wowe. Ariko nimara kubona abo ngabo icyo barya, ba bandi bose. Urampa angahe rero sasa? Mbwira amafaranga umpa tunave n'aha ngaha tujye mu zindi bizinesi. Ntabwo nguhenda, ndaguha amafaranga 500,000. 500,000 ni make, ni make cyane. Ntamfashe, reka nkubwire, nawe uzajya uza ukureho. Ahaha, abagore bawe se bangana kure? Ahubwo ikintu ngiye kukubwira, ugiye namanuye amafaranga, ugiye kugenda unkubite miliyoni, ariko ntabwo ushaka ko bazajya baza kurwaniramo. Oya, nzajya mbaye iminsi yo gukura ariko. Ntabwo ushaka ko Azajya aza kuwa mbere, undi kuwa kabiri, undi kuwa gatatu. Urayama miliyoni? Oya, ndaguha 600,000. 600? Sawa, nari. Kubera rero hariho gahunda yo kwirinda korona, ntabwo nyaguha mu ntoki. Aha umudamu wanjye ko yasaranye nawe ngo arahita aguramo kandagira ukarabe ngo yo gushyira mu rugora, mu rugo naho bashyira kandagira ukarabe. Ubwo nanjye ndayakohereza kuri mobile money. Sawa, naribi, nta Sawa rero, kibazo. ubwo ejo bazatangira gukura. Muraho? Mama Teta. Muraho neza. Amakuru? Amakuru ni meza, umeze neza? Meze neza. Utarose kuza kudusura? Ageze harya iwanyu usanga hari ibibazo bikomeye. Ariko buriya n'ikigabo cyawe gisize hariya inyuma, kirimo kirinywera n'agacupa. Hari. Niyo mpamvu cyakunaniye. Oya, ntabwo yananiwe nyine, ni bya bindi by'iki gihe, nta kundi byagenda. Ariko ongera unampobere ngwemo neza. Oya, none se umuntu asize umuntu kabiri? Oya. Ariko none ubu utaha uzampobera nituhura, nta bibi. Nawe urabona ko Mugihe se ko mbona mumanuka gutya? Twari tumanutse gutya, ariko turi kuvuga ati turamutse tunahuye, kubera ko tuba tunatembera, byadushimisha tukanaganira, nkakubwira n'uburyo ahubwo najya nkurinda iriya nzara nasanze hariya. Inzara? Njye nasanze hariya ufite ibibazo. Inzara wayindinda ute? Amafaranga dukora ikofi. Ikofi dore iruzuye, narayikoze. Ahubwo wowe nyemerera tuzaburire ahantu tubiganireho neza. Rero se ntabwo wabonye ko mfite umugabo? Uriya mugabo rero kugishinzwe n'icyo kibazo, urumva, ariko njyewe unyikundiye aha. Anyicisha inzara, ariko ntabwo nabikora, nzajya nihangana. Emera rero noneho nkwereke ukuntu umusimbura na bya bibazo aza gutera ashaka kugukubita iki, yagusebya mu bashyitsi, byose nzajya nzabikuraho nko kubipa. Ese ubundi wabyemerara? Utarabona kuva ubaye muri hoteli y'inyenyeri zo genda mureke. Karibu bakiriya beza. Ubonye ari kumwe na chérie wanjye rero ngo Umugore mwiza. Abacuruzi b'ubu, chérie. Wakwicaye icyicaro, sinaguye icyicaro se? Icara. Wagiye ukatwakira. Umugore wanjye. Tambuka, tambuka wicare, tambuka wicare. Tambuka wicare, tubakirize ike se bose wanjye? Bose wawe se n'igihe wagushingiye aya mangazini? Reka abagabo bari. Chéri, hano rero niho nakubwiraga ngomba kugusohokana ahantu. Hano hari capati nziza, amandazi amwe arimo amagi meza cyane. Uzana. Reka nze nkuzanire rwose, boss wanjye, reka nze nkuzanire rwose. Chéri, ahantu wari wazize. Mushyire mwizi icyatanu se Ese rwose. Washyizeho, ikibazo ni amafaranga washyize. Amafaranga se ko uyafite? Shyiraho rwose. Ariko dufite n'icyayi cyiza. Oya, nta cyayi dushaka, twebwe turarya. Reka nze nzanire, reka nze. Rwose nanjye. Ubu reka nawe ngushyireho se. Oya, ndasangira n'umugore wawe. Murasangira. Nta kibazo. Umwana inzara yaramwishe. Mukiriya mwiza, umwana se mugabo, uyu mwana ko musa? Baba we, ni hano. Umwana ko musa, uyu mugore ntabwo ari uwawe se? Yesu we, muri we muragira ibiraha, umwana wanjye aburaye yabwiriwe. Uyu mugore ni uwawe? Umugabo niko madamu, nta soni, nta soni. Burya wanyirariraho. Umwana wanjye. Uyu mugore ni uwawe? Yaranyishe, Mana we. Uyu mugore ni uwawe? Ko ndi umwami. Reba n'umwana ari Oya, oya, ntawe umwami se, umwami utamenya ubu se umugore arimo araguteza ingaru, arimo araguteza ingaru. Ubundi reka nkubaze, uri muzima, urwaye? Ahubwo se ubu ngubu uranyishyura? Urabona ntari muzima. Ubu uranyishyura. Urabona ntari muzima? Ubundi nkawe. Urimo urasohokana abandi bakagira. Umugore mwiza, yicara. Umwana ashonje, nta n'isoni. Yicara hasi. Ejo nta mafaranga 400 naguhaye? 400? 400 se wayagura iki? Havamo amata y'umwana, reba ari no kurira. Uyu mwana reba arimo ararira ntabwo. Niba ikibazo ari uko se ubundi ninjye waguteye inda? Koko se? Iki ni ikibazo tu. Umva madamu, ntazagutera inda kugira Iki ni ikibazo. Ubundi reka nkubwire. Abagabo nk'aba ngaba mu gihugu baracyahari. Waguteye inda. Reba nyine n'umwana wawe arashonje, akira. Umwana akira, akira. Umugabo wawe. Umwana wawe Uyu ni umugabo wawe? None se umwana ni uwo mwabyaranye? Nanjye. Umugabo wawe asohokana abandi bagore, maze se ukabigenza? Nkabyihangana nyine, hakaba hari ubwo ngewe ngasanga yasohokanye abandi. Abagabo b'iyi minsi. Ari kubagurira ibiraha, utubenzi. Umwana inzara yaramwishe, njyewe umugabo wanjye ntabwo adasohokana abandi bagore. Dore ubu barashonje. Njyana ibiceri 300 ngo mpahe saa saba nijoro, ariko ntabwo adasohokana abandi bagore. Umugabo wawe ni uyu nguyu. Ubu ngubu ndabona yuko usanga aba bose baba bashaka kuzabasoka. Mwarabyibagiwe, reba umwana we, ndamubaza n'uyu mugabo wanjye n'uyu nguyu. Uyu mwami. Wabikemuye ntabwo bishoboka. Wewe maso ndabona yuko Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo. Mwese muri abagore. Dore reka nkubwire wa mugabo, dore umugore ejo bundi yamusanze muri kantine yawe. Gusa. N'ubu wese hari imwe. Iyi si imaze kukurambirwa kuko nacyo ukimariye, imikaka y'iminsi irarindwa. Mbese ye wakwizera utuzima bw'ejo udakoze ngo wiyuhakuya uri ishati witege iminsi?